Yesu nashimwe cyane abakunzi ba Holiness Philadelphia ndabashuje mwese aho muherereye bene data nshuti z'umusaraba ndabazaniye ubutumwa bwiza. Haleluya. Nje kukubwira ko umwami Imana aje guhana bariya bitwa ngo n'abakristo ariko atari abakristo. Yesu nashimwe cyane. Hariho abantu barimo bariyorobeka bakitwa mbese kari abakristo yamara atabo kristo barimo. Abantu bavuga kari abakristo yamara arabasambanye. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya igice 9 ku murongo wa 25. Igice 9 ku murongo wa 25. Mbere yuko turi butangire reka dusenge Imana hanyuma Imana ibe hamwe natwe. Yesu nashimwe cyane. Uwera Mana nyene icyubahiro ndagushimiye ko uyu mwanya wongeye kandi kungira neza. Ndakwinginze Yesu Kristo ugire neza abantu bawe. Dore ngiye kukuvugira Mana ndakwinginze ubane nanjye mu izina rya Yesu Kristo Munazareti. Ndirukanye imyuka yose mibi, ndirukanye satani n'abadaimoni mu izina rya Yesu Kristo Munazareti. Rungi kumwuka wera kugira ngo ashirikire mu murimo wawe. Nsabye nize kubyumvishije ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Dusome ijambo ry'Imana tudatinze. Iminsi ni kuhora hagize ngo mpane abakebwe ariko batakebwe nyakuri. Yesu nashimwe cyane. Kuno gukebwa kuriko kuravugwa muri Bibiliya ntabwo ari ubukebwa bwo ku mubiri oya, ahubwo n'ubukebwa ko mu mutima, n'ukwihana ibyaha. Haleluya. Ariko abantu benshi barimo barita ngo n'abakristo yamara atabo kristo bwabo. Yesu nashimwe cyane. Abantu barimo barakora umurimo w'Imana yamara abasambanye. Abantu bariko bararirimba yamara abasambanye. Abantu barimo baradiakona yamara abasambanye. Mbese mu magambo makeya mu rushengero huzuye ubusambanye. Yesu nashimwe cyane. Bano bantu rero barimo barica umurimo w'Imana bakavuga ngo n'abakristo kandi atari bo. Abangaba Imana ije kubatsemba, abangaba Imana ije kubakuraho, abangaba Imana ije kubahana. Haleluya. Imana yo mu ijuru ni kugira neza mwene data. Wewe yitangura umukristo yamara utari umukristo. Iyo Imana iri mwirakureba ibona ko watabu kristo bukurimo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Mwene data muranyumviriza. Urashobora kuba uri muragendera mu nzira mbi. Urashobora kuba uri umujura. Urashobora kuba mbese ukora ibyaha bitandukanye guhishwa. Urashobora kuba uri umusinzi ukavuga ngo uri umukristo yamara mwene data dore igihe kiraje Imana ije kukurimbura, Imana ije kugukuraho. Yamenje nakubwira ngo nuhindukire. Wewe mukobwa uri muranyumviriza hindukira. Uzi iminsi umaze ariko ushigaje ntayuzi. Imana yo mu ijuru irimo iraburira umuntu wese ari mwaranyumviriza. Wewe ukora ibyaha wihishije ugira ngo nta Mana iri kirakureba yamara urashobora kwisha abana b'abantu ariko Imana yo mu ijuru irimo irakureba. Mwene data muranyumviriza. Uwe mukobwa mu mama mwebwe mwambara ubusa yemwe nimuhindukire. Imana yo mu ijuru ntaginezererwa no kubona ubwambure bwanyu bene data. Muri ko muragenda mu ishengero mwambaye ubusa yamara reka ndakwibutse ko Imana niyo yakuremye, irazi ukuntu yakuremye, irazi ko ufite amabuno manini, irazi ko ufite amabere manini, irazi mbese ko ufite amaribori. Imana irazi mbese ko yakuremye neza. Ariko se ntabwo ari ukwiye kugenda wambaye ubusa mu rushengero kubera ko irakuzi, irazi ukuntu umeze. Yemwe no mu mutima wawe Imana irakuzi. None urushwa n'iki mwene data? Urushwa n'iki no kugenda wambaye ubusa imbere y'Imana? Nimwihane kubera ko Umwami Yesu aje gutwara umugeni. Umuntu wese adashaka kwihana azasigara mu isi. Urashobora kuvuga uti kuva igihe mvukiye kugeza n'isaha baracavuga ko Umwami Yesu aje, mbese azaza ryari? Mwene data ntabwo atinze. Umwami Yesu ntatinze, arindiriye we ngo wihane. None uri mu biki? Va mu byaha wihane. Reka kugira ikireka wewe kwiyahura mwene data.
Imana irimo irakuburira, Imana irimo irakuburira inyuze mu bakozi b'Imana. Yamara ufata iryo jambo ukayifata minenegwe, yamara Imana irimo iravuga, yamara Imana irimo irakuganiriza ati hungu udapfa. Yesu nashimwe. Dore isi yarabatwaye, isi yarabatwaye, musigaye mutegekwa n'isi. Yemwe bene data, nimugarukira aho ngaho, nimugarukira aho ngaho. Dore uburakari bw'Imana buri ku mutwe wawe, yewe udashaka kwihana, yewe we mujura wibisha umunzane, yewe wewe mwene data ukora ibyaha bitandukanye. Umwami Yesu aragarutse, uzasigara mu isi. Nukuri nimwihane, muranduye, muranduye mu buryo bw'umwuka, mwararangiye mu buryo bw'umwuka, mwaraboze mu buryo bw'umwuka, muranuka. Nimwihane bene data, Yesu Kristo araje. Mwene data, ni gute wowe wakwikinisha ariko ukaguma uririmba, ugikinisha ukaririmba, ugasambana ukaguma uvuga ubutumwa, ufite ibyaha muri wawe biriko birakurega? Ni kubera iki mukora ibyaha hanyuma mugaca mugenda gukora umurimo w'Imana? Ese mujyanye Imana izabihanganira? Imana ntabwo izigera ibihanganira namba. Mwene data, iyi ni buri kujeho, nuhindukire Kristo, nimwihane kubera ko ubwami bw'Imana buri hafi, ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Muzageza ryari? Muzageza ryari kubanyamuja irya nino? Muzageza ryari gukora za bayari? Muzageza ryari kuzana ibigirwamana mubishira mu nzu y'Imana? Nimwihane, nimwihane, muhindukire Kristo. Reba izo nzara zawe ukuntu zimeze, reba iyo minwa yawe umengo ni iz'urya ingurube, reba ukuntu wigize. Mwene data, aho ngo gafata Bibiliya ugatambuka ngo uri umukristo, hanyuma mukagenda imbere mukajya kuririmba, mukikumagura ngo muri abakristo. Muri ko muraja hehe? Muri ko muraja? Nta soni mufite, nta nubwo munafite, nta n'ugutekereza ati umwanya napfa. Ibyo ngibyo ntabyo utekerezaho. Mwene data, uhagara imbere y'abantu ukavuga ubutumwa, yamara waraye wisambanya ngo muri abahanuzi. Abahanuzi murara mu byaha, abahanuzi mukirwa mu byaha, hanyuma mugaca muja guhanura. Mwene data, Imana igufitiye uburakari. Nimwihane, nimwihane guhera uyu munsi, nimwihane. Ibyo bintu muriko muranyuramo nimubihebe, kubera ko Imana igiye kubarimbura. Imana igiye kubarimbura, Imana igiye kurimbura umwansi wayo. Yesu nashimwe cyane. Imana ntabwo izabihanganira. Ibyo byaha byanyu byayinukiye. Muri ko murasambana n'ibitungwa, muri ko murasambana abagabo ku bagabo, muri ko murasambana abagore ku bagore, hanyuma mukavuga ngo murakijijwe nyabaki. Umunsi uraje wakanyitanure, abibone bose n'inkozi z'ibibi, uwo munsi uzabatongora. Reka ndakubwire mwene data, dore Yesu Kristo araje, aje guhemba no guhana, aje guhemba umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Mwene data, ibyo uri murakora uburabizi, ibyo uri muragendera murabizi, inzira uri muragenda murazizi. Nimwihane kubera ko umwami Yesu araje. Umuntu wese adashaka kwihana azarimbuka. Reka ndakwibutse ko umwami Yesu aje guhemba. Mwene data, uri hose umenye ko umwami Yesu aje guhemba, yamara no guhana birimwo. Wewe rero ibyo uri kurakora bizi, uri murahugira mu busambanyi, nimba uri murahugira mu buryaga, nimba uri murahugira mu bubeshi, nimba uri murahugira mu bya bitandukanye, nje kukubwira ko ibintu byose uri murakora dore bizagusubira ku mutwe. Icyo mwakora ni iki? Nimwihane, nimwihane kubera ko umwami Yesu araje. Umwami Yesu araje, aje guhemba no guhana, aje guhemba no guhana. Mwene data uri muranyumviriza, wewe uri kure y'Imana, nugaruke wegera Imana, nugaruke wegera Imana. Imana yo mu ijuru irimo irakurondera, yamara wicaye mu rushengero, irimo irakurondera, yamara wicaye mu rushengero, ariko yarakubuze, yarakubuze. Nimwihane, nimwihane bigishoboka, nimushake Imana bigishoboka kibonwa, nimuyamaze ikiri hafi, nimureke kuju
data. Umwami Yesu afite uburakari, umwami Yesu afite umuntu ari wese uburakari, umuntu wari wese adakeneye Imana, umuntu ari wese ari mu byaha, umuntu ari wese ari mu nzira itari y'Imana, uwo nguwo Imana imufitiye uburakari. Nimwihane tugiye gusenga. Urazi ibyo warayikoze, urazi amagambo wavuze, urazi ingendo zawe, urazi ibyo wakoze mwene data, ari ukwikinisha urabizi, ari gusambana urabizi, ibyo wakoze ari inzoga mbese urabizi, nta kintu na kimwe utazi. Tugiye gusenga Imana. Pfukama huri ndagusengere, pfukama huri ndagusengera mu izina rya Yesu. Data twese uri mu ijuru, ndasenga uyu mwene data, mwami Yesu yagukoreye nabi, Mana ndakwinginze umubabarire, amaraso yawe igicira mweze mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Umutima wiwe mwami ubuhindure mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Data twese uri mu ijuru, ndasenga uyu mwene data agwaye, ndakoze ku mutwe, ndakoze ku nda, ndakoze ku gatuza, ndakoze hose ahababara mwami, ndamwatiye gukira mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, ndamwatiye gukira mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Mwami ndakwinginze ukurikirane buno butumwa bwawe, ni mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Imana yo mu ijuru nibaha umugisha.